ngomeje kubifuriza ibihe byiza mwe mudukurikira kuri channel yacu nizere ko mukomeje kubererwa neza aho muri hatandukanye niba utarakora subscribe nawe wayikora kugira ngo utazacikwa n'ibindi byiza tugenda tukugezaho tugeze mu gace ka entertainment cyangwa se imyidagaduro uyu munsi mbafite urutonde rw'abagabo batanu b'ibyamamare bakurura abagore kurusha abandi ni beza cyane barakunzwe ariko ikirenze bakurura abagore kurusha abandi aba ni abagabo batanu b'ibyamamare hano mu Rwanda dusanga mu muziki ndetse no muri sinema bafite umwihariko mu kugira igikundiro n'uburanga bwasajije benshi ubwo ndavuga abagore n'abakobwa buri umwe rero muri aba afite ikintu yihariyeho gikurura abagore kurusha abandi usha kwibaza ati icyo kintu se nigiki eh ni kimwe nyine mu bimugize cyangwa se mu bigaragara ko mubiri we uru rutonde rero ntago rugendera ku mwanya ngo tuvuge ngo wa mbere ngo wa kabiri wa gatatu no kubera ko buri umwe afite ikintu akundirwa n'abakobwa cyangwa se n'abagore yihariyeho adahuriyeho n'abandi cyangwa se ahuriyeho n'abandi ariko akaba ari cyo kigaragara yivuze izina rye cyangwa se yumwitegereza duhereye ku mugabo ufite amaso akurura abagore kurusha abandi uwo nta wundi ni Kamanzi Didier wamenyekanye cyane muri sinema nyarwanda aho benshi bamumenye muri filime yitwa Catherine ndetse kuri ubu akabagaragara muri filime y'uruhererekane yitwa Seburikoko aho rirakina yitwa Karimu uyu Karimu muramwibuka wa musore wateye inda umukobwa wa Seburikoko uyu musore rero abakobwa n'abagore twaganiriye bemeza ko afite amaso yatuma utamukura ijisho pe urumva iyo ndora ariko ni nyine ni umuhungu ni mwiza pe burya agaragara burya yateruye burya ashinguye burya asa ni mwiza rwose afite igihagararo gifatika ariko iyo bigeze ku maso ye uburyo arebamo areba n'impuhwe areba n'icyoroshye kuko simbizi ubwo abakobwa n'abagore bamureba baraza kutubwira benshi rero barabimukundira cyane niba ushidikanya za muri comment utubwire uko ubibona cyangwa se ubaza abagore n'abakobwa bazi kureba ubwiza bakubwira uko bo babibona uwo ni Kamanzi Didier akaba ariwe kuri urutonde rwa wacu uza mu bagabo bakurura abagore kurusha abandi akoresheje amaso ye meza cyane n'indoro nziza cyane tujye ku mugabo ufite ijwi rikurura abagore kurusha abandi ahangaho ushobora guhita wibaza uti se ninde ko bose bafite amajwi meza ko harimo abahanzi bafite amajwi meza cyane n'umusore ufite ijwi riremereye ryarindi wakwifuza kumva mu gitondo byutse ubwo impamvu mvuze mu gitondo byusa abakobwa n'abagore murabyumva dore ko ubushakashatsi butandukanye bwagiye bwerekana ko abagore bakunda amajwi aremereye ryarindi wumva ko kukumva ko ari ijwi ry'umugabo riyunguriyemo ukuntu ariko nashobora kuba afite ijwi ry'umugabo riremereye ariko nyine rivuga nk'iki se ubwo ritavuga neza nyine tu ridasohoka neza hari ijwi ro riba riremereye ariko nono rinayunguruye rivuga neza cyane uwo nta wundi rero ni Kayigi Andy Dick Fred uzwi cyangwa se wamenyekanye cyane nka Andy Bumuntu ni umuhanzi uririmba neza cyane ndetse wanamaze kwinjira mu mwuga w'itangazamakuru kuri ubu niba ari rutagega wita ku ijwi rye umva hano ko navuga maze ubaza abagore n'abakobwa uko bumvira ijwi bakubwire good morning my people. How are y'all doing? This is a beautiful morning out here. Beautiful sun. It's a new week. And a new week means, to me, a new beginning. A new beginning that means a new chance for you to reach your opportunities, to invest your energy into your goals and your dreams. So I'm wishing you all a best week, sending you a positive energy. Gusa nubwo afite ijwi ryiza ntibikuraho ko abamukunda mu muziki bavuga ko yakabaye ari ku rwego rurenze urwariho uyu munsi yakabaye yagaragaza indirimbo nyinshi akora ibikorwa byinshi ariko buriya nta wamenya wasanga hari ikintu ahishiye abakunzi be ariko rwose ku ijwi rye ntacyo twarenzaho undi musore dukurikijeho rero ni umusore ufite amatuza wateruye ufite amatuza yasajije benshi ni mwiza pe ku buryo kwasa byonyine n'ijwi ryiza agira birahagije ngo abagore benshi babimukundire ariko iyo bigeze ku gituza cye benshi barasara pe uwo nta wundi ni Mugisha Benjamin mwamenye cyane ku izina nka The Ben ni umwe rero mu bahanzi bakorera umuziki hanze y'u Rwanda bakunzwe cyane akabaza ku rutonde rw'abagabo bakurura abagore kurusha abandi ariko igikurura abagore cyane kuri we akaba ari amatuza yari uburyo ameze uburyo agaragara rwose ni mwiza afite inseko nziza asa neza ariko amatuza ye
benshi barasara kabisa. Nawe rero arabizi kwera ko harukunajya nyuzamo gutya akambara imyenda ibigaragaza neza pe. Kurye tuvuga ati umuntu arabizi nawe kafite iki kintu kabisa, arabizi ko afite amatuza meza niyo mpamva yigera gutya akambara utuntu yadegaje amakote nta gashati karimo kugira ngo umuntu agende abibona neza. Mnye mitegereza amafoto ye muzajya mubibona. Niba wumva nawe ubishidikanyaho za muri comment tubwire uko umubona. Uyu musore ni mwiza pe, ariko ku matuza y'ibyo ntacyo nongeraho. Nyuma ya The Ben rero undi dukurikijeho naho undi ni umusore ufite iminwa myiza, ya minwa yasajije abagore n'abakobwa bo muri Kigali n'ahandi hatandukanye. Ni mwiza, aririmba neza, ariko nubaza abakobwa cyangwa se abagore igice bakunda ku mubiri we, umva bigerageza umbwire, benshi bazakubwira ko afite iminwa myiza. Uwo nta wundi rero ni Christopher Muneza, umuhanzi ufite indirimbo zikunzwe nyinshi, ariko nyine byagera ku ndirimbo Mikasa ndetse n'indirimbo Nibido bikaba karusho. Iyi ndirimbo rero Mikasa ikaba ari nayo yatumye benshi babona ubwiza bw'iminwa y'uyu musore. Gusa nawe muri iyi minsi asa nk'ubizi kuko hari ukuntu ureba amafoto asiga ya posting ukavuga uti kabisa uyu muntu arabizi tu, arabizi ko afite iminwa myiza. Ni mwiza kuntu asa, kuntu nawe yateruye yabyibushyemo aba mwiza kurushaho. Ubwo rero abakobwa n'abagore bamwitegereza kubwira ati kabisa iyo uvuze ubwiza bw'ikintu kinza mu maso cyangwa ikiza mbere n'iminwa kabisa. Undi mugabo dukurikijeho rero ni umugabo ukurura abagore kurusha abandi. Ni mwiza, yarateruye, asa neza, afite uburanga, mbese ariko byagera ku nseko ye ukavuga uti wow. Wakwibaza uti ko mbona bose baseka neza wamenya rinde. Uyu na wundi rero ni Ngabo Medard Gilbert aka Medi, numwe rero mu bagabo bakunzwe n'ingeri zose kubera uburyo aririmbamo mu ijwi ryiza, amagambo meza agize indirimbo ze, ndetse n'ukuntu yari kuri stage anyuzamo gutya akabyina rwose ukabona ni byiza. Afite igikundiro, ari mu bahanzi b'abanyarwanda kuri muziki hanze, ariko bakurikirwa n'abantu benshi kuri social media ze, indirimbo ze zirebwa cyane n'ibindi bitandukanye. Afite igikundiro, arakunzwe. Uyu mugabo rero akunda guseka gake, ariko iyo asetse atari bimwe nyine byo kwerekana amenyo wifotoza. Bakobwa n'abagore benshi rwose bahuza iyo nseko ye n'ubwiza afite, bakemeza ko birenze. Wowe ubibona ute? Ujye witegereza amafoto ya Medi utubwire uko ubibona. Ibi rero ntabwo bije nyuma y'uko afungishije inyinya ye, kubera ko hari n'abakunzi be batigeze bishimira ko yafungishije inyinya nk'uko bagiye babigaragaza ko inseko ye irimo inyinya bayikundaga cyane. Ariko nubwo yafungishije inyinya nabwo asigaye aseka neza ntacyo bitwaye. Gusa mwitegereze n'udufoto twa mbere agifite inyinya, reba nkanga urabona ukuntu aseka neza rwose. Yasekaga neza kuva na kera biramubera, iyo atari bimwe byo kumwenyura nyine uri kwifotoza iyo yasetse bya nyabyo kabisa. Uyu mutipe inseko ihuye n'ubwiza bita biba mahwi, ukavuga uti sawa kabisa. Abakobwa n'abagore ubwo muraza kutubwira uko mubyumva, abo twaganiriye no kubabyemeza, wowe urabyemeza ute? N'abasore bazi kureba ubwiza ariko mwatubwira biremewe. Uru ni urutonde twakoze tugendeye ku bitekerezo byacu n'ibyo abo twaganiriye, nawe ufite uko ubibona n'uko ubyumva rwose wemereye kubidusangiza muri comment. Haba hari n'abo twibagiwe nawe ukaba wabatubwira, cyangwa se haba hari n'icyo twibagiwe ku muntu twavuze ko batubwiye ati kimwa kibagiye cyangwa se kino wapi, biremeye rwose. Comment zose turazakira kuri tukaba nibo bagabo batanu b'abasitari nyarwanda bakurura abagore kurusha abandi, ariko bikanarenga ubwiza bafite cyangwa se uburanga bafite, abwo hakazaho n'igice cy'umubiri wabo cyihariye kuri buri umwe gikurura abagore n'abakobwa kurusha ibindi. Ubwo nawe rero watubwira uko ubyumva biremewe. Mwakoze cyane, niba utarakora subscribe wayikora kugira ngo utazacikwa n'ibindi tuzakugezaho ubutaha. Nyagasani abarinde, ndabakunda cyane. Di grace kageme, ciao ciao.